Ahora
pengalaman kurang lebih mungkin berbuat daya sekolah Kanada, Amerika, hingga lo hino kue rapu awal pun semuanya kan hino bagi apa tak tanya mungkin kita mukai mau yang mungkin yang pikir saya mungkin mau yang pro yang mau saya Europa zecane kuko barokotse bari hirya no hino kuko zabereye mu nkambi yari ifite abantu benshi bakomeje gutatana bajya mu bihugu bitandukanye hari aho kubera muri Amerika muri Canada hari n'abari muri Afurika hano natwe turi Nairobi hano twaributse kandi tuzahora twibuka kwibuka ni byiza cyane kandi icyo nababwira ni uko na buri wese aha agaciro dufatikanye ibyabaye ni amahano ibyabaye n'ubwicanyi bwateguwe turusheho gukomeza kubyibuka kugeza tubonye ubutabera tugeze uko nta mwe twifuza kandi tuzahora tubikwa kuko ni inzirakarengane ntabwo bishwe kuko bari ku ntambwe bwana Claude hari ikintu cyabaye cyangwa se twabonye muri presentation yanyu habayemo gukoresha indimi zitandukanye cyane ko wenda abafatanyabikorwa cyangwa se bari bitabiriye n'ubundi bari abantu batandukanye kandi mu rwego rwa diaspora aribwo turi kuhasimbaho cyane kuri uno munsi ikintu cy'indimi ukivuga ni iki muri presentation urakoze cyane ikintu cy'indimi twakoresheje ururimi rw'igifaransa kubera impamvu zitandukanye kwibuka turibuka mu rurimi rwacu kugira ngo n'umwe muri twe twari uhari kandi na buri wese harimo umukecuru hari utarize ni byiza ko dufatikanye nawe tukibuka tukibuka mu rurimi twumvikana twese mesaje ikagera kuri buri munyamurenge wese ahari hari n'ibindi dukoresha kumvikana mu bihugu bitandukanye biri hano muri West Africa muri Afurika ni byiza gukoresha indimi zitandukanye kuko impamvu zitandukanye kandi nziza ijambo rya mbere ni ugushaka ngo mesaje igera ahantu hose urakoze kubona cyangwa se upresenta ukoresheje ururimi rw'igifaransa reka tubaze tuvuge wenda ku rurimi rw'igifaransa muri sosiyete yacu ya ese tuyagira cyangwa tubakira cyane ko tugenda dutandukanye cyangwa se n'imyumvire n'imyigire igiye itandukanye ese nubwo bumenyi bw'igifaransa igifaransa nyamukuru nka presentasiyo yawe icyo washatse iyihe meseji wabasha gusakariza abantu bose bateze amatwi batumva ni ururimi rw'igifaransa hari n'abandi bashobora kubumva ese ni iki wabakangurira ibyo bisanzwe cyangwa se urakoze cyane mu gihugu turimo gukoresha igifaransa bakivuga ni bake n'abagikoresha ni bake ariko even nk'iyi ni ikintu gisaba ko dukoresha indimi zitandukanye mesaje igera hose kuko impamvu zingahe nshobora kukubwira zatumye nshobora gutegura none nkaba nabikoze mu gifaransa ijambo rya mbere turi abakongomani kandi turi proud yo kuba turi abakongomani bakoresha igifaransa nibwo rurimi twakuze dukoresha n'ubu kirimo gukoresha n'aya masaje icyo dushaka ni mesaje igere muri inzego zose z'igihugu mu buyobozi bw'igihugu bamenye akarengane kacu kuko hari n'abamubona n'umunota ndimo nkubwira batazi ko ibi tuvuga biri fonde cyangwa bitabaye icyo ni kimwe kigira kabiri ni uko mu gihugu cyabereye mu gihugu cy'u Burundi ni igihugu bakoresha igifaransa abakoze ayo mahano ino baririmba bidegenza mu gihugu bavuga ururimi nakoresheje ino na igifaransa ikindi kigira gatatu ni uko isi niyo europeye cyangwa se nasiyo zini ikoresha indimi zitandukanye muri izo ndimi zitandukanye harimo n'igifaransa rero ntabwo dushaka kurimita meseji kubera ko turi mu mahanga akoresha icyongereza ni byiza ko dukomeza gukoresha igifaransa mesaje igere mu gihugu cyangwa aho twavuye aho byabereye ndetse no ku isi nzima tubasanga izo meseji bumve akarengane kacu babone amahano dukorerwa umunsi n'undi n'ubu turimo dukora urakoze bwana Claude ugize neza ugize uti mesaje igere ku bantu bose kandi ibashe no kugaruka mu ishuri twavuyemo nacyo cyangwa n'ururimi ruri international igifaransa igihugu cyacu nacyo dukoresha kandi cyemera kugeza kuri uyu munsi natwe tukakoreza wenda n'abatoya kugira ngo bagume batumenye
kandi ibyo turimo bikomeze bihabwa agaciro n'amahanga aho muri wenda kandi za France aho bakeneye ubuvuzi cyane no kurusha ubumwe bw'Igifaransa. Urakoze, ese nk'igitekerezo kugeza ku munota uyu munsi turi hano Nairobi ni ukwibuka ku nshuro ya 15 mu wundi mwaka azaba ari ukwibuka ku nshuro ya 15 ese ni iki wa kugira wenda nk'abantu bategura cyangwa se nk'igitekerezo wabasha kubahereza kugira ngo ubashe kugera muri kariya yawe yo gukunda cyangwa se gushyira ibintu mu buzima cyangwa abantu bahorera urakoze cyane ikibazo cyiza kandi numva mfite byinshi byo kubasangiza nicyo nabasaba ijambo rya mbere ndasaba ababitegura hirya no hino ko batakwirimita batagira aho bagarukira kuko babikora mu mvugo zitandukanye ndetse tubonye n'abandi bazi izindi zirenze izi tumaze kuvuga izi twakoresheje zitatu ari kinyamurenge ari icyongereza ari n'igifaransa naba nasaba ababitegura hirya no hino ari mu gihugu cy'u Burundi aho bakorera hirya no hino ku isi ko babikora mu mvugo zitandukanye kugira ngo akarengane kacu kagere ku isi hose kagere kuri buri muntu ikindi cyongere nasaba ni uko babitegura bashyiramo n'urubyiruko abantu bakiri bato bakabatoza kubitegura kubyumva no kubimenya uko abo ni bakuru aho bitegura kuri none ni abantu b'abagabo bakuru ndasaba nabasaba ko bashyiramo abantu bato babibatoze kuko ejo ni bazabitegura batazaba bato. Murakoze Bwana Claude, uyu ni umwanya wenda twatugize tumenye cy'abantu bishyira abantu cyangwa se mucyo ntugacike kandi ushyigikirane ibyo dushoboye n'ibitekerezo birakenewe kandi tuzatuma tubasange tubagane mu bintu bikwiriye wenda nuko ameliyoni ni ibikorwa tumenye n'aho turabashimiye murakoze namwe mwari mututeze amatwi muri iyo mwanya noneho kugira ngo tubashimire mwese tubashe kubana kandi tubashimire tubakangurira no gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu kuri YouTube njyewe perezida meda ni nziza frank twasanze amahoro claude kega murakoze ngire ibihe